ijisho ryawe nirebe ibihe ineza yawe ibereye kunonora niba nkubwiye umugisha unyibuke ijisho ryawe ineza yawe irinise icyo nsaba tugumane niba ungiriye umugisha irinise umeneyo umutima icyo nsaba niba ungiriye umugisha irinise zamura amaboko yavuga ngo umeneyo umutima icyo nsaba amen icyo nsaba tugumane niba ungiriye umugisha icyo nsaba tugumane niba ungiriye umugisha icyo nsaba tugumane niba ungiriye umugisha tuzamura Imana amaboko iri ni isengesho umeneye umutima icyo nsaba tugumane ubagasanire yuzuye ubahe oka iri ni isengesho umutima icyo nsaba tugumane niba tuzamure Imana amaboko yemwe Bwana asifiwe Bwana apewe sifa Bwana asifiwe Bwana apewe sifa ndimo nsengera iki giterane iyi evenement Imana yarambwiye ngo haraza kugira abantu batahana ibintu byaho
umumugisha wawe kukutanga unkomereza amaboko kuko nshobozwa nawe umimbara umumugisha wawe kukutanga namubabaruwamo unkomereza kuko nshobozwa nawe umimbara gusenga kwanje kuku manura mahoro ndagucene kumanywa na nijoro ibihe byose umbera kisha wawe kukutanga namubabaru oya ntawe bamukwira ai umomere besamako yagugo mubwire ibiremereye umutima ubwo avuga ngo Yesu arabyumva ambwire byabanga byo mu mutima umwize Yesu mubwire ibiremereye umutima ubwo avuga ngorera Yesu ukizamure mu maso y'Imana uyu mugoroba si ngombwa ko wamiriza si ngombwa kutaka uri mubwire umwise Yesu mukomere Imana amashi niuhindura amate dufatanye Hallelujah, hallelujah. Atita shimefo.
mugoroba, ubyizere uyu mugoroba, ubyizere uyu mugoroba. Zahabu zahari n'ahandi, zahabu zahari n'ahandi, kandi niwe zamura ijwi ryawe, zamura amaboko. Sala irindi rimwe, niwe Imana ibamugisha. Aha irindi rimwe, tugira gutya, niwe tugira gutya, tugira gutya. Umutima wawe Nana Rukuri kw'Imana uyu mugoroba nuwe, kandi niwe kandi Zaburi ndirimba siya Dawidi, Zaburi siya bena Safu, niva mutima ayizanje fitu buhamya bwigendera, nahoraga kuvumba amashimwe y'abandi, arebera mu madirisha abandi bakamba, Yesu tarobanura ku butoni, araza azura ibyaha byapfuye bibaho, indirimbo yanjye aririmba uzabeza bituma mbina ku rugero rwiza.
twongere igisimba kandi nahoraga njya kuvuma amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha twimana twese Yesu tarobanura ku butwara indirimbo yateye aririmba tuzageza he nabaye conducteur ga siko kwisa hari indirimbo nani yaririmbye wera imana gomusha wampaye ni faranga aro kurimba utanatanze ni faranga age kurimba turimbisha indirimwe ya all interest yaririmbye ntiyabafashije ba kumusaraba umusaraba wahindutse indirimbo yabize kumusaraba wahindutse indirimbo yabize kumusaraba wahindutse indirimbo yabize kumusaraba wahindutse indirimbo umusaraba wahindutse indirimbo yabize nawe umusaraba wahindutse indirimbo yabize Atashaho gato uzamuke Kristo sawa umusaraba wahindutse indirimbo y'abizera umusaraba wahindutse indirimbo y'abizera umusaraba wahindutse indirimbo y'abizera subizamo umusaraba wahindutse indirimbo yabize umusaraba wahindutse indirimbo yabizera primana umusaraba wahindutse indirimbo yabizera indirimbo yabize
subizamo ibyishimo ndabisara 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 umunezero wabisara umunezero wabisara umunezero umunezero wabisara umunezero ko ariyo ndirimbo nasigayeho sinabikubwiye nande nawe twavuze ko ako kafashe kasigaye hano muzamura amaboko haleluya haleluya kwari kabisa ariko hari indirimbo ya healing ngwino nawe kuricaraho gute ngwino rega turabasangwa namwe muri abashitsi tubumva ngwino hano niwe dushaka indirimbo y'igiswahili muri iyi minsi yahidufasha niyo Mungu wa majeshi ushaka kuririmba ka gace gusa Mungu wa majeshi wewe umetukuka dunia yote nzima zaidi ya ufalme wote. Mungu wa majeshi wewe umetukuka dunia yote nzima zaidi ya ufalme wote. Makerubi na maserafi wanaimba kila siku wakisema mtakatifu tulimbana gutyo
akisema